Tambuka, dore iriya ni impano yawe uri kureba irimo iraza. Kadukomera Imana amashyi menshi cyane. Cameraman, uri gufotora he? Terura ku mwana. Yewe, ko ntazi nuko bigenda. Cameraman, sinzi ahantu uri gufotora. Ufate n'iyi mpano yiwe. Jya ufotora ibintu biba biri gukorerwa hano. Ndabona abahungu hano babizi. Urabona kano kantu atari sawa? Ni sawa, kano ni Shyiramo wane. Umwana ufata iyo foto, cameraman, n'iyo videwo. Mbega sibyo yemwe bene data? Yego. Imirimo y'Imana izibukwa, n'imbere y'Imana izagira gute? Nyumva we, nyumva we, kandi nagutakiye, nyumva we. Ndagutakiye mbabaye, uranyumva, uranabaye. Aho. Ndagutakiye. Izina rya Yesu Kristo Nazareti tukorera. Uratabara. Yeshua radafasta Uhindura amateka. And all our Umushumba kandi nta na kimwe kimunanira, agenga ibihe. Kaduhereza Imana amashyi menshi cyane. Imana ishimwe. God, you compressed all the thing you Ntabwo promised yagarukiye aho. to people. Hallelujah. Hallelujah. Hanyuma Hallelujah. Yesu ashimwe cyane. Hallelujah. Aha harimo impano yawe, ufungure rwose. Imana imuha umugisha, yagize iyerekwa rikomeye. Yego. Ndashaka gusengera Imana igakura umwuka w'ubukene uri mu rugo rwawe. Yego. Papa, waragerageje urashakisha, uyu munsi byaranze. Yego. Mbonye wari ufite akantu kameze nk'akaduka k'ubuconsho wacuruzaga, kaje guhomba utazi ukuntu bigenza. Cyane. Icyatumije uhomba urakizi se? Ntacyo nzi. Kandi si wayajyanye mu bagore? Oya, ariko abantu bavuga ko ariho nayashyize, ariko njye ndabizi neza ko nabonye bigenda mbireba. Humura, ndi kukubwira ibyo ndi kureba, papa. Karame. Uyu munsi wowe na madamu muri kunyura mu buzima bushaririye buteye ubwoba. Yego. Uyu munsi tuvugana nta kazi ufite gafatika. Ntako. Ngiye kugusengera, Imana igiye kuguhereza akazi gafatika. Amena. Mbonye uri kugenda ufite igifuka. Icyo gifuka nabonaga uri kugenda kirimo ibintu bimeze nk'ibyuma by'injamani. Mbona uri kuvuga ngo injamani, ngo injamani. Bimeze bite? Urakoze cyane, nibyo ko kazi nkora. Niko kazi ukora k'injamani? Cyane rwose. Yesu akagukuye hagiye kuguha akazi karyoshye, papa. Amen, amen, amen. Duhereze Yesu icyubahiro wanesheje igorogota. Amen, amen, amen. Yesu agiye kuguha akazi keza. Urakoze cyane. Icya kabiri, ukundane n'umugore wawe. Ndamukunda rwose. Kubera ko ubukene murimo, mugiye gutunga amafaranga. Urumva mami, Imana igiye kubibuka. Uribuka ukuntu mwabanye ku gikoboyi mu mibare y'Imana gusa? Kubwira ukuntu byagenze urabyibuka? Sawa, ngo yicarire. Kaduha Imana icyubahiro. Cyubahiro ni icyawe ma wowe utuye ahirengeye. Mama, wowe ndi kureba uyu mubyeyi, wowe ndimo kureba imanza imbere yawe urazifite. Haguruka. Ndi kureba imanza, nkabona ibintu by'amasambu n'abantu bashaka kubariganya mu buryo butoroshe. Birahari. Eh? Birahari. Uyu munsi urubanza rugeze ahakomeye kandi nta mbaraga mugifite. Ni ukuri, nanjye ngereka Imana nicyo nazanye hano, uvuga ngo Mana mpaguruka hano mbwiye ijambo ku byo mu miryango nashatsemo. Genda, iriya sambu Yesu arayiguhaye, niko avuganye nanjye. Wongere gutegwa. Uriya muntu akurusha amaboko, ariko Imana irambwiye ngo iramwicaje kugira ngo ikuzamure. Amina, haleluya. Wowe wambaye ikoti ry'umukara ari kureba, wowe urebye hirya, ko mbonye uri ahantu urimo gucuruza, nkabona abantu baraje baranyuka.